ni hoteli, ni shene nini, ni shene nini, bafite amafaranga, bafite uko bashobora, ntabwo bakeneye rwose ubufasha bwanjye ngo njye kugira ibyo mpakora. Ariko kugira gusa ngo yumvikanishe ikintu agomba kunzanamo, bitewe n'uwamubwiye iki n'iki, bitewe n'ushaka kuganisha inkuru aho ngaho, hanyuma akavuga ikintu nka kiriya ukibaza uti se wayi, urabyumva, akavuga ko abanyarwanda baterana bangana uriya mubare twabonye. Ibihe byiza kuri mwese nshuti bakunzi mukurikira ibiganiro byacu aho muherereye hose. Ni ikiganiro umusanzu, ngiye kubasuhuza, nitwa Simeon Mpumuza. Twinjiye mu kiganiro cya none. Ni ikiganiro mukurikira muciye ku bitangazamakuru byacu ariko kandi byanyu bitandukanye, aba ku Gicaniro TV, kuri RCA News, kuri Rwanda Nordic TV ndetse no kuri Damien Nkaka Channel. Aho hose tuba turi kumwe. Mbere yuko tubabwira ingingo zitandukanye tugiye kugarukaho mu kiganiro cya none, reka mbanze mpikaze abo turi kumwe muri iki kiganiro. Turi kumwe na Bwana Egide Ruhashya, ni umuyobozi w'Igicaniro TV, turavugana ari mu gihugu cy'Ubwongereza. Bwana Egide Ruhashya, nguhaye ikaze mu kiganiro umusanzu cya none. Urakoze Mpumuza, ndagushimiye cyane kuba nanone udutumiye muri iki kiganiro, ariko kandi nanone nshimire abavandimwe tugiye gusangira iki kiganiro, Damien na Olivier, maze nshimire abaza kudukurikira ndetse mbifuriza n'ibihe byiza. Urakoze cyane. Reka kandi nikaze Bwana Damien Nkaka, turavugana ari muri Canada. Bwana Damien, nawe tuguhaye ikaze mu kiganiro umusanzu cya none. Ninjye bashimiye kuba mwongeye kumpa iyi opportunity kugira ngo tuganirize abadukurikira, dutanga ibitekerezo byacu mu buryo butandukanye, mu bibazo bitandukanye bireba akarere cyangwa n'u Rwanda rwacu muri rusange. Urakoze. Urakoze cyane. Turi kumwe kandi na Bwana Olivier Gatete, nawe n'umuyobozi wa Rwanda Nordic TV, turavugana ari muri Denmark. Bwana Olivier, nawe nguhaye ikaze mu kiganiro umusanzu cya none. Urakoze cyane Muhumuza, kandi nshimire n'abo turi kumwe mu kiganiro, yaba Damien Nkaka akaba na Egide Ruhashya. Nagira ngo mbifurize ko tuza kugirana ibiganiro byiza, kandi mbwira n'abadukurikira kwicara bagatera agatebe bakatwumva bakadutega amatwi. Urakoze cyane. Mwese rero mudukurikiye, ubwo namwe turababwira ko mushobora kugira uruhare muri iki kiganiro muduha ibitekerezo byanyu muciye aho hasi muri comments. Ingingo ya mbere tuganiraho, nifuza ko mwese turi kumwe muri iki kiganiro mugira wenda icyo muyivugaho. Uwitwa Musabyimana Gaspard ni umwe mu barwanya leta y'u Rwanda bakorera ku mbuga nkoranyambaga. Mu cyumweru gishize yumvikanye avuga ko ngo hari abantu bamwe leta y'u Rwanda yifashisha mu kuyivugira, kandi mu mazina yavuze namwe uko muri aha mwese koko nifuza kubaza buri umwe muvugira u Rwanda. Reka mbere ko Bwana Egide Ruhashya. Muhumuza, reka nkigusubize ntya. Umuntu yakwibaza ahubwo impamvu waba ari umunyarwanda ukaba utavugira igihugu cyawe. Ntabwo kuvugira igihugu mu by'ukuri kuvuga ibyacyo byiza, kuvuga ibyo kigeraho, cyangwa se kuba wanenga abakivuga nabi, ibyo ngibyo byitwa ngo uvugira igihugu. Kuko burya igihugu kigira abafite izo nshingano bahabwa n'igihugu, noneho nyine bakaba bavugira igihugu. Ariko umunyarwanda wese ukunda igihugu cye, umunyarwanda wese wumva koko afite ibyo agomba kurata by'igihugu cye, ibyo agomba kuvuga, akumva ndetse hari aho yatanga ibitekerezo bye, akumva niba hari aho ndetse no kunenga nta n'icyo bitwaye ukaba wanenga. Ikindi kandi hari abantu basebya igihugu bakakivuga nabi uko kitari. Igihugu cy'u Rwanda umuntu akigeramo, umuntu aragisura, umuntu aragenda akagituramo. Nta kuntu umuntu wayamara imyaka 30 ngo noneho uze ukivuga uko bakivuga, hanyuma ngo umuntu aceceke ngo noneho nuko utagomba kuvugira u Rwanda. Ahubwo ikibazo reka tukibabaza, kuko bo nabo ni abanyarwanda, ikibasebye igihugu cyabo. Ndumva ari uko nabivuga. Urakoze. Nawe tubwire, nawe umwe mu bo yagarutseho. Egide, uretse gatoya kwita abanyarwanda, hari kampeni iriho bavuga ko atari abanyarwanda.
witwa Charles Gahunda yavuze ko ngo ntabwo ari abanyarwanda, ngo kwitwa u Rwanda ngo niba ari abantu baje bifatira igihugu bakita izina bayita u Rwanda. Rero nishaka tubarwanye, ntitubarwanye nk'abanyarwanda, tubarwanye nk'abantu tudafite izina runaka muri kiriya gihugu. Rero kubita abanyarwanda ubugene bo buke kuko batabyemera ubwabo. Ntibakemera ko ari abanyarwanda. No, ndaza kwiyumvisha rwose barashaka ngo gukuraho izina u Rwanda, ngo kubera ngo amateka u Rwanda ngo rwaciyemo, ngo noneho ngo urumva ngo habagaho ngo Bugesera, ngo hakabaho ngo Ubushiru, ngo hakabaho ngo ibiki, ibyo ngo byakagombye ngo kuba biriho, u Rwanda ngo rufite amateka mabi rugasibangana. Ariko ubyumva neza, umuntu ufite ubwenge ahita yumva ibyo barimo barashaka kugambirira, ni ukubera ko bazi ibyo basize bakoze, noneho bakavuga bati igihe irino zina ryaba rivuyeho ntabwo icyo gihe ayo mateka yaba agihari. Ni ugushaka gusibanganya amateka, mu by'ukuri nta kindi kintu cyihishe inyuma. Nuko rero mugaruke kuri icyo ngicyo cyo kuvugira u Rwanda, reka mbabwire muri 1988 Cecile Kayirebwa yaje mu Rwanda, nacyo igitaramo cya nyuma yakoreye kirya gihe imbere y'intambara kubora igihugu. Baramubajije n'icyo kibazo bana ngo kuki uririmba u Rwanda, uvuga u Rwanda uri impunzi? Undi yarabashubije ati kuba ndi impunzi ntibivuga ko u Rwanda rwamvuyemo. U Rwanda ndarugendana kandi ni igihugu cyanjye, nta n'uwe nzasaba uburenganzira bwo kuvuga igihugu cyanjye. Icyo nicyo gisubizo muhaye, musabye Imana n'abagenzi be, icyo gisubizo nicyo ngicyo. Ibyo Ishide yaravuze ko ari inzego zishinzwe kuvuga kuri politiki y'igihugu, abo bantu barahari, ariko nkatwe abanyarwanda aho turi hose u Rwanda turarugendana. Hari umunyarwanda ejo bundi w'umuhanga Kinyarwanda yaravuze ngo ari umugani bajya bavuga ngo Imana yirirwa ahandi igataha i Rwanda. Ati no, ati ntabwo ariko bitwa, bavuga ngo Imana yirirwa ahandi ikantahamo, ari we nge Rwanda. Aho hantu rero ababisobanuye babyumva neza. Imana yirirwa ahandi, Imana y'u Rwanda ya bene Kanyarwanda ikantahamo. Ngaye nguko. Urakoze cyane Bwana Gatete, nawe wagarutsweho muri iki kiganiro Gaspard yakoze, nawe kuvugira u Rwanda. Urakoze Muhumuza kugaruka kuri ibyo bintu Gaspard yavuze, nubwo nari naravuze ko ntazabitaho umwanya kuko uriya musaza ngira ngo tumaze kumuvuga kenshi gashoboka, ku buryo rero nibaza ko n'abadukurikira bamaze kurambirwa, kandi twagiye tumubasobanurira Gaspard uwo ari we. Ngira ngo mu kiganiro yakoze mwarabyumvise ko abantu bose yavuze ko ngo base ngo barafunzwe. Siniyumvisha ukuntu abantu twese twari turi muri icyo kiganiro ba data bafunzwe. Oya, je nakitwaye Olivier, ntujye kuri ibyo, kandi nuyisegura ku bantu batwumva tuvuga kuri musabye Imana batekereza yuko ari akandi gace tumuhaye, ariko tuzahora tumuvuga kuko ni umwanzi w'igihugu, akorana n'abazi b'igihugu barimo FDI inkingi bose n'aba genocide barahonga agatsiko kabo. So tuzahora tumuvuga, kabone niyo yanagenda turaza tumuvuga, kuko n'ubundi ntabwo tuzatuma ibinyoma bye n'isebanyabuhanga bwe tuzabiceceka. Oya, nawe ibindi avuga ngo aba nabo baragize ati byo ntubitinde rwose njya kugira Imana. Bwana Damien, icyo nashaka kuvuga ntabwo ngewe naje kwisobanura ngo nisobanure ko data adafunze cyangwa data atakiriho, ibintu nk'ibyo ngibyo byose, nubwo na Ruti atari hano nawe yavuzeho ibindi bitandukanye. Ariko uyu musaza muzumva icyo kiganiro, ngira ngo mwaragikurikiye namwe turi kumwe hano mu kiganiro, ikintu agarukaho ni ya macakubiri cyane cyane, nta n'ikindi kintu mu by'ukuri we agambiriye. Ntago ushobora kuzapfa na rimwe umwumvishemo ijambo ndi umunyarwanda. Uzabumva kandi ntabwo ari we wenyine, n'abandi batandukanye bagenzi be, iyo bashaka kukubwira ko ngo marigre n'ibyo urimo urakora, urimo uravuga igihugu cyawe neza, urimo uragaragaza isura y'igihugu, urimo urerekana abantu ko babeshya. Iyo batavuze ko baguha amafaranga bahita batangira kuvuga ngo nubwo ubivuga ngo uri ubwoko ubu n'ubu,
urumva uri muri homa ngo kuri bariya ukibaza ibyo bintu ideology imeze gutyo imitekerereze y'umusaza w'imyaka 70 nibyo yonse nibyo yakuriyemo nibyo asaziyemo akivuruguta muri wa mwanda ariko nabyita ku buryo kugeza n'izi saha ku myaka 70 aburaho ubwaka umwe rwose akiri kwivuruguta muri ibyo bintu by'ubwoko. Nkibaza Musabyimana ahantu atuye mu Bubiligi hari ahantu ushobora kujya muri supermarket kubera ko uri ubwoko n'ubu bakaguha ikintu cyabusa ngo kubera ko uri Musabyimana. Ibyo rero Olivier ubushize twarabivuze twavuze ukuntu barezwe mu macakubiri kuva kuri Parmehutu hanyuma n'MRND ahubwo MRND ya Habyarimana ishyiraho n'akarusho ishyiraho n'amaplake y'amamodoka iranga turere so iranga buri karere buri prefecture kagira plaque yayo mu buryo kuvangura abantu biranga umuntu byaba za attestation de naissance ibiki byose biri mu bwoko so kuba abisaziyemo ntabwo byaba bitangaje kuko nibyo yavukiyemo nibyo yakuriyemo so ibyo rwose murebe kure turebe ibindi bikurikiraho kandi nta gisha rero ku bintu avuga ku bintu aba yagiye aho ngaho igitangaje kirimo ahubwo Muhumuza wari kubaza ati suriya musaza ushaje basazanye kubeshya asazanye amanyanga kandi hakaba hari abantu bamwe bizera ko ngo ibyo ababwira ari ukuri ngo ni umunyamakuru ngo aba yayatohoje ngo ni umuntu wamuhaye amakuru naramwandikiye ndababwira ni uwayaguhaye niba wamuhaye n'amafaranga umubwira gusubiza kuko barimo barakurya amafaranga y'ubusa kabisa ko amakuru baguha rwose siyo urumva barakubeshye urumva. So rero Muhumuza nyirango nawe yakuvuzeho nuko yabuze amakuru kuri wowe ahimba aravuga turiya we sinamumenye sinamenye ikinyamakuru akorera ariko mu by'ukuri nta n'uwo nibaza ko nta n'uwo wayamuhaye nuko yaravuze ati mu bantu banyatatse bavuze cyangwa bangaragaje uburyo mbeshya n'uburyo nibyo mvuga harimo Olivier akabamo na Ruti noneho ageze kuri Egide we avangamo iby'imiryango ye bwite. Damiye we yabuze icyo amuvugaho aravuga turiya we ati ni umugeshi ni ngombwa yakavuze ati nibo batwirukanyije. Urakoze Muhumuza. Urakoze ngira ngo ubwo reka tuve kuri iyo ngingo tujye ku yindi. Nanone navuga ko muri iki cyumweru duteye umugongo yagarutsweho ni yuko mu kwezi gutaha kwa 10 nibwo urubanza ruregwamo umunyakameruni ufite n'ubwenegihugu bw'Ubufaransa Charles Onana wakunze kugaragara mu bikorwa bihakana ndetse bikanapfobya jenoside yakorewe abatutsi ruzatangira. Ni ibirego bishingiye ku gupfobya no guhakana jenoside yakorewe abatutsi akora kenshi mu bitabo bye aho agaragaza ko nta jenoside yakorewe abatutsi ngo yabayeho mu Rwanda. Ni urubanza rugiye kuba iminsi igera kuri 4 bizaba kugeza tariki 11 Ukwakira 2024. Uru rubanza reka nanone mwese nongere mbabaze murarubona mute uyu mugabo ese murabona ibingibi bitanga sura ki no muri rusange no ku bandi bantu tujya tubona bagaragara bapfobya bakanahakana jenoside yakorewe abatutsi? Reka duhere nanone kwa Bwana Egide Ruhashya. Urabona Charles Onana ni umuntu wagize u Rwanda uburyo bwo kugira ngo abashe kubaho abashe kurya abashe no kumenyekana yego kuko si umunyarwanda nta n'ahantu ahuriye n'u Rwanda ariko ni umuntu washakishije uburyo akoresha itangazamakuru yitwaje ngo ni umuhanga ku birebana n'u Rwanda ndetse aragenda ariga akora za doktora teze ye ayikora ku Rwanda ariko mu buryo bubi. Afata jenoside yakorewe abatutsi agaragaza ukuntu itabayeho, agaragaza ko ahubwo jenoside yakorewe abatutsi yagakwiye kwitwa ukundi, hanyuma akanagaragaza ko abayihagaritse ari bo bakoze yashaka kugaragaza. Noneho umuntu akaba yakwibaza ngiye rimwe na rimwe hari igihe njya ntekereza nkavuga ariko uyu muntu kuko ni umunyakameruni bazarebye neza ahubwo ko uyu muntu ataba ari umuntu wagiye
agakurira hariya akaba umunyakameruni nyuma akagera hariya agafata ubwenegihugu bw'abafaransa ariko mu by'ukuri ari umunyarwanda kuko imbaraga ashanama ashyira muri biriya bintu byo kwandika ibitabo 4-5 byose bivuga ku Rwanda ukuntu ibinyamakuru bimuhamagara kandi ibinyamakuru bitandukanye bikomeye cyane byo mu Bufaransa bikamuha iyo platform yo kuvugiraho ibyo bintu umuntu yagakwiye kubyibazaho hanyuma muri uko kubiriraho ni nayo mpamvu ubona abakuru b'ibihugu barwanya u Rwanda bamuhamagara bamutumira bakamushyiramo amafaranga kugira ngo akomeze avuge ibyo ngibyo kugeza aho yakirwa nka perezida wa repubulika aherutse muri Kongo ngira ngo ibi bintu mwarabibonye aho yakirwa n'ingabo nk'uko ari perezida w'igihugu bakamushyiraho red carpet agacaho akagenda akakirwa na perezida ibi rero ni ibintu bikomeye cyane ikindi Ubufaransa kuva bwarashyize hariya amategeko umuntu yajyaga yibaza impamvu aya mategeko atamufata kuko afobereza jenoside yakorewe abatutsi akayifobereza mu gihugu cy'Ubufaransa kandi Ubufaransa bwarashyizeho ayo mategeko azwi niba rero abikora atyo ahubwo ngiye mbona byari byaratinze yuko uyu muntu akurikiranwa n'ubutabera ndumva aricyo navuga nibyo ngibyo reka nkongere gato Jide yego icyo Jide asorejeho nicyo nanjye nibazaga byaratinze ikindi n'uriya witwa wamujura witwa Ndagijimana Jean Marie Vianney yagombye gukurikiranwa nawe Padiri Thomas Nahimana yagombye no gukurikirana kuko umujyo n'umwe upfobya jenoside yakorewe abatutsi bakorewe abatutsi mu by'ukuri ariko bamwe nka Ndagijimana Jean Marie Vianney yitwaza ko atarahari kandi nyuma yaje no kuba minisitiri mu mezi makeya yiba amafaranga aratoroka aragenda ariko imvugo akoresha ubu ngubu ni double jenoside yamamaza afite n'ikitu ishyiramo yafindafinze kibivuga so rero hatabayemo justice ishingiye kuri politiki ari ubutabera koko bushingiye mu butabera mu gutanga ubutabera mu gukurikirana icyaha cyo gupfobya jenoside yakorewe abatutsi aba bantu mvuze bahumbe barakurikiranwa kera baratinze ahubwo reka dutegereze turebe nanone hatabayemo politiki akaba ari ubucamanza kuko bwigenga Sharonana ntiyagambye kuva muri uru rukiko atafunzwe muri make uko nguko urakoze Gatete wowe urubanza rubona ute uyu mugabo umubona ute uyu mugabo urakoze Muhumuza uyu mugabo ikintu ngewe nzi nabonye nabashije kubona kandi ndibaza ko namwe hari igihe mushobora kuba mwarabibonye nuko ndamutabivuzeho bigaragara ko ari ibintu atumwa kuvuga nk'uko Ejide yabivugaga ariko byagaragaye cyane ubwo yatumirwaga i Kinshasa kuri channel imwe kuri TV imwe noneho bamubaza ku byo yanditse ku gitabo yanditse umunyamakuru yaramubajije ati se iyo uvuga ko nta jenoside yabaye mu Rwanda ati hari jenoside ahubwo yabaye muri Kongo ikozwe n'ingabo z'u Rwanda ati hagapfa mu gitabo wanditse ko hapfuye abantu barenga 10,000 miliyoni umunyamakuru yaramubajije ati waba ufite yavuze miliyoni 10 miliyoni 10 sorry waba ufite ufite ibimenyetso ngo ubyerekane wakoze research waba hari yararakaye wonana ku buryo bugaragara yaba byashobokaga ngo ako kavideo kagarure hano yararakaye aramubwira ati nawe koko nawe mbaza gutyo nko kuvuga ati ntiwakakwiye kubumbaza gutyo wakabaye ahubwo ugerageza uburyo ubisasira urumva noneho tugendera hamwe mu mujyi umwe abantu bakumva ko nyine byabaye ibyo bintu byabaye kandi nibyo mvuga mu gitabo ari byo ariko byagaragaye ko nyine ari ibintu nyine ahimba urumva nta hantu ku isi niyo hapfa abantu 1,000 cyangwa 800 byacecekwa kugera ubwo bidarirwa kuvugwa mu maradiyo kugera ubwo bitajya mu mateleviziyo noneho miliyoni 10 z'abantu bishwe niba tuzi iyo jenoside icyo bisobanura ijambo jenoside urumva cyari cyo kugira ngo jenoside yemerwe ko yabaye ibyo bintu byose twagiye tubisobanura hano kenshi so sinumva rero uburyo ki ibintu byo muri Kongo onana n'abandi bantu hamwe bafatanyije kandi urumva ni bya bindi n'ubundi aba genocideri bo mu Rwanda
bakoresha hirya no hino. Iyo batayihakanye bavuga ko ngo muri Kongo ngo abasirikare b'u Rwanda ngo bakoze jenoside. Ibyo ni ibintu twagiye tugarukaho inshuro nyinshi cyane. Ibi rero nibyo nkubwira ngo Nana byagaragaye neza ko mu bintu avuga abeshya, ikindi mu bintu avuga ari information aba yahawe kuvuga nk'umuntu nyine ufite ubuvugiro nk'uko Egide yabivuze bwa mbere. Naho ubundi nta dutegereje ikizava muri rwa rukiko, kandi ngewe ntekereza ko byanze bikunze uyu mugabo nabona bamugaramiye bimugeze hejuru bimumereye nabi, azashyira amakuru amwe n'amwe. Mwitegura ahubwo twitegura amakuru amwe n'amwe tuzabona tutari dusanzwe tuzi. Asante sana. Urakoze cyane. Reka tujye ku ngingo ya gatatu n'ubundi ariko nayo itahurira n'izi manza zo mu Bufaransa. Urukiko rwo mu Bufaransa rushinzwe kuburanisha imanza za jenoside nabwo rwahamagaje Cyprien Kayumba ku cyaha aregwamo bwo kuba ari we watanze intwaro mu gihe cya jenoside yakorewe Abatutsi, aziguze amadolari y'Amerika agera ku 450. Reka nanone mbabaze ngo uru rubanza murarubona mute? Reka duhere nanone kwa Bwana Egide Roy. Bwana Muhumuza, uyu musirikare wari ufite igarade rya Lieutenant Colonel niwe wagiye gukora deal. Ndayita deal kubera ko byari ibintu bififitse, byari ibintu bihishe. Yari ikibazo kiri hagati ya guverinoma y'u Rwanda icyo gihe na guverinoma y'Ubufaransa, ariko mu buryo bwihishe, mu buryo butazwi. Kubera iki? Kubera ko u Rwanda rwari rwamaze gukomanyirizwa ku bintu byerekeranye n'intwaro, noneho abandi baca inyuma, noneho hanabayeho ndetse no kubihisha ku buryo n'indege yazanye intwaro ntabwo yaguye mu Rwanda. Hanyuma rero igihe izi ntwaro zagiye kuhagerera nyine u Rwanda, abasirikare b'u Rwanda icyo gihe bari abaguverinoma icyo gihe barimo batsindwa. Noneho izo ntwaro rero ahanini zahawe abasivili. Iyo uvuze rero abasivili ugaha abasivile imbunda badafite training, batarigeze bitoza, icyo bakora n'iki? Ni ukwica abantu. Nibo babaye interahamwe rero. Hanyuma hari n'interahamwe nyazo zo zari zarabonye training, ariko atari training ya gisirikare, training yo kuzica abantu. Abo nabo bahawe izo ntwaro. Hanyuma ikindi gipande ni igipande cyasigaye cy'imbunda gisigaye muri Kongo, bavuga bati izi ngizi reka tuzazifashishe mu buryo bwo gusubira inyuma, noneho dutera igihugu cy'u Rwanda. Kandi koko ibyo ngibyo byagiye bigaragara. Kuba rero uyu muntu noneho nanone ahubwo twibaza tuti kuki birinze bigeze iki gihe nyuma y'imyaka 30? Kuko icyo kintu cyari kizwe. Kubera iki ibi bintu byose biri kugenda biza nyuma y'imyaka 30? Yego, n'abakoze jenoside y'abajuifu baracyafatwa, ariko kuki se aba bantu bazwi bakaba bari mu bihugu barabafite, barabazi? Urumva haracyari na benshi. Kuki ari ubu ngubu biri kuba nyuma y'imyaka 30? Ariko nibura umuntu yavuga ngo atreste birabaye, ubutabera butangiye kugaragara. Ndumva rero nyine azajya imbere y'ubutabera nawe abazwe ibi bintu, kuko izo ngunda zizisha Abatutsi mu Rwanda. Yego, urakoze. Bwana Damien, urubanza rwa Cyprien urarubona ute? Nibyo Olivier Egide amaze kuvuga, kubera ko abakurikirana jenoside yakorewe Abatutsi muri cya gihugu mu Bufaransa, cyane cyane baba abasirikare, baba abantu b'abayobozi b'ubutegetsi bwa Habyarimana, nibo bari kugenda no kwa Serubuga, nibo bari baganditse bose. Abo ngabo nubwo nka Serubuga jenoside yabaye atari mu Rwanda, ariko ntabuze amakuru afite y'ibyabaye, kuko ni ibintu byateguwe kera. Yaba chef d'état-major imyaka irenga 20. So ni vuga ngo imyiteguro y'ibintu byose yarabizi, yagomba kuba niba bakeneye amakuru koko byanyabyo bawunyugwera kuri abo ngabo bahari baryoye n'ubuzima bwabo bw'amasaziro. So kutega ko abanyamahanga ari bazakora ubutabera muri jenoside yakorewe Abatutsi bari hanze aha, nta gace tuzabiha, kuko n'ubundi amahirwe nuko gusa yonyine nuko u Rwanda bashyikiza u Rwanda, kuko icyaha bagikoreye mu gihugu. Na uyu musirikare we rwose ibyo aregwa abarabifungiwe kera. Urumva uriya Kapitene Sibikangwa wakati mu myaka ishize, uyu abarajyanye ikijya cyenda agafatwa, kuko bose n'abasirikare.
rero kuba babizanye mu rukiko ubu ngubu ni ibyo nyine by'abanyamahanga bati umusonga wundi utakubuza gusinzira, muri make ni ibyo ngibyo navuga. urakoze bwana Gatete, wowe uru rubanza mu mboni yawe urarubona ute? Excuse. Urakoze cyane mumu. Uyu mugabo Kayumba Cyprien afite amabanga menshi cyane abitse ku buryo niyo mpamvu ubona akurikiranwe. Buriya yabaye mu Bufaransa ndumva mu mwaka w'ibihumbi 2018 yarigeze gukurikiranwa nabwo bamushyiraho ingenza ko akunda utemerewe gusohoka muri icyo gihugu. Ndibaza ko aribwo ashobora kuba yarageze mu Bufaransa kuko ntabwo ariho yabaga mbere. Uyu mugabo rero nk'uko Jide yigeze kubivuga nawe wabikomojeho, ari amafaranga 450 y'amadolari bamuhaye, intwaro zaguzwe zacishijwe Bukavu. Kandi mwibuka neza ko mu matariki niba ari 17 z'ukwa gatanu 1994 igihugu cy'u Rwanda cyari cyarafatiwe embargo kubera ko leta yari yaranyanyagije intwaro mu baturage. So rero ibyo bintu byose ntibyari byemerewe, ariko uyu mugabo yakoze deal na societe, niko nabyita nanjye umugani wa Jide, we yadirinze na societe company y'Abongereza yitwa ngo Myrotech Corporation Limited. Niyo yahaye amafaranga ku buryo iyi company yakoze livrezo inshuro esheshatu mu gihe cya jenoside bohereza intwaro. Ni ukuvuga ngo ababizi neza bazi cyangwa bari mu gihe muri jenoside bari mu Rwanda baribuka ko nko mu gihe cya jenoside abaturage babanje kugerageza kwirwanaho bakoresheje intwaro gakondo. Nimvuga intwaro gakondo ni ukuvuga ngo ufite iminyambi se, umuheto, ufite ibuye, iki, bagerageje kurwanya ibitero ahantu hamwe na hamwe hazwi, yaba ari iyo za Karongi mu Bisesero, yaba ari za Murambi, yaba ari za Rukumberi, ahantu henshi hatandukanye. Abaturage ibyo ni ibintu biri mu bizwi, biri mu mateka. Babanje kuresista, bararwana, birwanaho kugeza ubwo leta yohereje abapolisi kominari n'abandi bantu batandukanye bazana intwaro. Izo ntwaro rero byumvikana neza ko zishobora kuba ziri muri zimwe uyu mugabo muri kesi y'uyu mugabo Kayumba abazwa, kuko ni urubanza rukomeye, ubona ko rurimo abantu bakomeye cyane, ko binavugwa ko no mu ihanurwa ry'indege yari mu nama yabaye indege imaze guhanurwa na mbere y'uko ihanurwa. Ariko we nubwo ahora avuga ko ngo nubwo bamushinja ibyo bintu byose, ngo we yari kuri ordre ya Bizimana, niba ari Bizimana wari ukuriye etat major. So we akavuga ko ngo yubahirizaga amategeko nk'umusirikare. Ariko ibyo ngibyo urubanza ruzabishyira hasi rubigaragaze, rwerekana ukuri uko bimeze. Gusa uyu mugabo afite uruhare ruziguye rugaragara cyane ko abitse n'ibintu byinshi birimo amabanga yitegurwa n'ishyirwa mu bikorwa bya jenoside. Reka dutegereze, tuzagenda tubaha update kuri izi channel zacu zitandukanye kuri uru rubanza, cyane ko ubu ngubu byabaye ku itariki 4 z'uku kwezi, ndibaza ko aribwo yitabye. Ubwo rero tuzakomeza tugenda tubikurikirana, tubereke, tunababwire ibyo ashinjwa, nubwo tutarabasha kubona ifoto ye kugeza izi saha. Na archive nimwe yerekana ifoto ye, nagerageje gushakisha ahantu hatandukanye, biragoye kugira ngo uzabashe kubona ifoto ye. Turabwira abakunzi bacu ko umuntu waba ufite ifoto ye yadufasha kuyitwoherereza no kuyitwereka muri commentaire n'ahandi hatandukanye. Asante bombe. Urakoze cyane. Reka tujye ku ngingo ya 4. Nanone navuga ko ari kimwe mu byavuzweho muri iki cyumweru duteye umugongo. Hari urwibutso rwa jenoside yakorewe Abatutsi rwashyizwe mu busitani bw'umuryango w'abibumbye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika i New York. Iki kimenyetso kije mu muryango w'abibumbye, reka mbabaze ngo cyo tugifate gute? Kaduhere kuri nanone bwana Jide Ruhashya. Muhumu, ubundi abantu koko bajyaga bakomeza gupfobya jenoside yakorewe Abatutsi, bayita amazina, bayihakana, bakora ibyo bashaka.
kandi noneho umuryango w'abibumbye officially waravuze uko iyo jenoside yitwa, kuko jenoside burya zigira amazina. Iyo mu Rwanda rero ni jenoside yakorewe abatutsi, ariko abandi bayivuga uko bashaka. Hanyuma hariho ahantu henshi ku isi hari inzibutso za jenoside yakorewe abatutsi. Niba inzibutso, urwibutso, inzibutso, niba ubwo bwinshi atari ko buvugwa mu Kinyarwanda, abantu baze kumbabarira, ahubwo nabwo bazatubwira uko bivugwa. Icyo nshaka kuvuga ni uko hariho ahantu hatandukanye bagiye bashyira urwibutso. N'aha ngaha mu gihugu cy'Ubwongereza hondi tumaze kubona imijyi itandatu muri iki gihugu habonetse kanso zaho zagiye zitwemerera gushyiraho ahantu abanyarwanda twibukira mu mijyi itandatu. Mu Bufaransa harahari, mu Bubiligi harahari, muri Canada hari imijyi rero itandukanye bafite aho abanyarwanda bashobora, ndetse n'inshuti z'u Rwanda bashobora kujya bakibuka abatutsi bapfuye muri icyo gihe. None ubu mu busitani bw'ibiro, mu busitani iriya building ya Nations Unies ikoreramo, kuba barashyizeho urwibutso kandi rutari rutoya, ni urwibutso rwose rugaragarira buri wese. Ikindi kandi noneho bakanabivuga, hakajyaho umuntu akavuga impamvu bigiyeho, ndetse n'iryo zina akarikoresha. Yego. Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994. Ubu ndagira ngo mbaze, ubu umuntu azongera ahakane, umuntu azongera apfobye, umuntu azongera yita uko ashaka, kandi noneho ubu muri Nations Unies harimo urwo rwibutso. Ubu rero nanone ahubwo umuntu yakwibaza ati bizajya bigenda bite? Ese noneho Nations Unies ntizajya ikurikirana mbene abo bantu, cyangwa hakagira ikindi kintu gikorwa mu rwego rw'amategeko? Amategeko, abanyamategeko bazatubwire. Ariko icyo nakora n'iki, icyo navuga n'iki, ni ugushima cyane igikorwa umuryango w'abibumbye wakoze. Nanone kije gitinze, niko navuga, kije gitinze nyuma y'imyaka 30, ariko nibura nacyo kiraje, kandi nyine kije ahantu heza, aho kuko hari igihe ikintu cyakorwa ukabona ari ikintu cya nyirarureshwa, ari ukuvuga ngo baragikoze ariko bakoze ikintu, bakoze urwibutso rwiza rugaragara, barushyira rero mu busitani bw'iriya nyubako, ku buryo umuntu wese, umudipolomate uzajya uca hariya, umunyarwanda wese uzajya uca hariya, umunyarwanda utuye New York uzajya bahanyuze ashobora kuzajya ajya agasura urwo rwibutso. Akaba rero ari ikintu cyo kwishimira cyane. Njye ku giti cyanjye byaranejeje. Murakoze. Ikindi ni uko kugira ngo dushimire cyane byimazeyo abanyarwanda babigizemo uruhare, kuko nibo baguye kupushinga ashize igihe, bapushinga Nations Unies, bapushinga inzego zishinzwe hariya kugira ngo bemeze iriya monima, uriya rwibutso jenoside yakorewe abatutsi. Ikindi gikomeye gihari ni uko iyo Nations Unies ubwayo niyo yemeye jenoside yakorewe abatutsi, kugira ngo ibe jenoside yakorewe abatutsi, byaciye mu buryo bw'amategeko, bica muri ibyo bita Security Council, ikabyemeza. Byahereye hariya, kandi nta n'indi ntumwa Nations yakagombye kubaza, usibye bo bonyine, ko iyo jenoside yakorewe abatutsi yabaye bahari mu gihugu. Barandadusiga mu menyo y'abicaye baragenda. Nibo batanga buhamya bwa mbere, kuko ibyo byose barabifite. Ubwo umuyobozi wari ukuriye minwari muri iki gihugu, General Dallaire w'umunyakanada, atanga impuruza igihe kirekire, ibyo byose barabizi. Abanyamerika abo ngabo n'abandi n'ibihugu bimwe bivuga ngo bakakuvuga jenoside yakorewe abatutsi, twizere ko kuko umuryango w'abibumbye niwo washinzwe kureba, none twizere ko bazahindura imvugo bakavuga ukwiri kwa nyako, ukuri kwa nyako. Nibyo dutegereje. Ariko buri gihe iyo ibintu by'ubutabera, ibintu by'ubucamanza bije mu politike, ni ingaruka n'iriya. Muri make ibyo navuga, kandi murakoze. Urakoze cyane Bwana Gatete, wowe n'icyo ubivugaho kuri iki kimenyetso kije mu muryango w'abibumbye? Urakoze Mungu. Ikintu mbivugaho ni kiriya ni ikimenyetso gikomeye. Nyuma y'imyaka 30 habaho
imvugo zitandukanye, habaho guhindagura cyangwa kwita inyito uko bashaka, abakoresha imibare, abakoresha ngo yakozwe ngo naba ngo yitwe ngo jenoside rwande, abavuga byinshi bitandukanye. Ariko uwakoze iriya videwo akavuga ni umukozi wa UN, aho urwibutso rwashyizwe ni kuri wowe. Ba bandi bajya bavuga ngo umunsi ngo bafashe leta ngo inzibutso, niba ariko bavuga mu bwinshi wa mugani wa Egide, nanjye sinibuka neza, urwibutso ngo aho ruri rwose ngo bazabikuraho, ngo niba dushaka ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda. Ndibaza ko batazagenda ngo bakureho na ruriya rwibutso ruri kuri UN. Ntabwo bazajya mu Busuwisi ngo bakureho ururira, ntabwo bazajya, hari ibintu bitazabashobokera. Ibi rero njye nabyita ko ari intsinzi ku banyarwanda bazi akarengane bagiriwe, barokotse iyi jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse byakabaye n'isomo ku bayikoze, bakavuga bati nubwo turi turwana no kwisobanura kugira ngo tubone ibyo tubwira abana bacu, kugira ngo tubone ibyo tubwira imiryango yacu ko tutakoze jenoside cyangwa tutayiteguye, ariko mu by'ukuri ibimenyetso bigenda bigaragara umunsi ku munsi, birashyirwa ahantu hagaragara. Si ibi bintu tuzabikizwa n'iki? Mwaretse tugaca bugufi tugasaba imbabazi, tukumva ibyo leta idusaba, tukumva ibyo abanyarwanda badusaba. Kwemera icyaha burya ntabwo ari ikintu cyoroshye Muhumuza, ntabwo ari ikintu cyoroshye, cyane cyane noneho nk'icyaha nka kiriya gikomeye cy'inyoko muntu. Ntabwo kugira ngo niyo mpamvu uzabona bano basaza birirwa barwana no kwisobanura, ba Gaspari n'abandi batandukanye. Hari aho njya numva bavuga ngo kuki tumugarukaho ngo kandi ntafatwe, ngo akaba yarakoze ngo mu rukiko ngo rwa Arusha ibiki n'ibiki. Ibyo byose ni question du temps. Igihe cye nikigera, igihe cye urubanza rwe nirugera, nibabona ibimenyetso, haba hakiri gushakishwa kugeza no mu myaka 40 indi zaza, abazaba bakiriho bashinjwa ibyo byaha bazafatwa bafungwe, bazafatwa bahanwe. Urumva, nabonye hari n'amakuru avuga ko ngo hari abo noneho igihugu cy'igituranyi ngo gishaka kwakira, cyatanze ruswa ngo muri Niger ngo babohereze. Urumva, harimo basagahutu n'abandi batandukanye. Ibyo byose iyo wiyegereza abajenosideri uba urimo uriyegereza imyaka, twarabibonye kenshi cyane. Olivier, aho ni hehe? Kongo yohereje umusekreteri particulier wa perezida, urumva, muri Niger kujya kunegosiya kugira ngo baboherereze abajenosideri barimo nuriya Sagahutu, kugira ngo bajye kujoininga FDLR. Ayo makuru ari rwose ngirenze kuyaguha, niyo update iriho ubu ngubu. Reka nkubwire Sagahutu mu bihe bishize yaganiriye na Padiri Thomas, aravuga ngo mu buryo gutera u Rwanda ku buryo bworoheje bwiza ngo nuko baca muri Kongo bagaca mu birunga bagahita bamanuka bagafata Ruhengeri. Imyaka yese afite azabasha kuzamuka ibirunga, atabizamutse akiri mutoya kirya gihe. Abo ni ubutekamutwe bw'ibisambo bapadiri. Bura Padiri Thomas yategeye n'ubundi yaravuze ngo arimo arategura ngo imyitozo ya gisirikare. Urumva, ni bya bindi by'ubujura nyiri byo kwiyibira. Umuntu ufite bari abantu bose bafungiwe muri Niger, ufite imyaka mike, afite imyaka 65, ufite imikino Sagahutu, bose bari hejuru muri za 71, kandi bafite ibirwara bitabarika bitewe n'ibyaha bakorewe muri cya gihugu. So yewe niba arizo ngabo bategereje zizaca muri Kongo zafasha Tshisekedi, namubwira iki rwose nashishikare cyane. Ariko yewe nabonye n'ubundi abantu bandika bavuga bati ni karibu rwose ngaho nimuze, ariko muzagwa muri ayo mashyamba musaje ntayo bazajya kugira ngo bajye kwicara bashaka ukuntu barya akapansiyo kabo neza. Bakoze Muhumuza.
Yego urakoze, hanyuma reka dusoreze kuri iyi ngingo ya nyuma. Hari uwitwa Eric Niyongabo, navuga ko nta gihe kiraba kinini ariko nawe ari muri bamwe mu binjiye mu murongo wo gupfobya jenoside yakorewe abatutsi no kurwanya leta y'u Rwanda. Aherutse rero mu minsi yashize nabonaga asigaye akorana n'uwitwa Kobwa Marie Rose, ariko aherutse kongera kugaragara avuga ko ngo ibintu byose bitagenda neza mu gihugu cy'u Rwanda ngo biterwa na Perezida Kagame. uri kuvuga ujya kure y'ibyo ngibyo, Mm. yaba Kobwa yaba Marara bamaze imyaka irenga 25 bari muri iyi mihanda basakuza hose. Mm. So rero abo ngabo bamwe bishwe n'ibiyobyabwenge. Nk'uwo mwana Eric we aracyafite umuryango uracyari mu Rwanda, ababyeyi baracyari mu Rwanda, abavandimwe baracyari mu Rwanda. Nibo bazafata iya mbere mu kwamagana umwana wabo kugira ngo nibo ijya kurishera ku rugo bazahere iwabo babanze bamwamagane, kandi banamufashe kuva mu biyobyabwenge, kuko niba ari kubona Kobwa zasabitse ko na Marara bari aho ngaho. Nigeze no kumva ko padiri ngo yagiye gusura Padiri Thomas, niba ashaka kumuha minisiteri y'urubyiruko simbizi, ariko ibyo byose no abangaba bakwiriye, nk'uyu mwana akwiriye gufashwa mu buryo bwihariye n'umuryango we. Twebwe kumuvugaho rwose no kumuha agaciro adakwiye, kandi ikindi no kuvuga ngo barwanya leta y'u Rwanda bakagira Imana, murabahanika cyane. Kuba ngo barwanya leta y'u Rwanda barwanyiriza he koko? Koresha cyo bendera karibu ka, ariko actually uyu mwana reka mwita umwana kuko ntabwo arakwiza imyaka 30 Eric. Yego. Nziranye rero n'abantu baba muri Poland aho yahitiye b'urubyiruko bangana baje kwiga. Uyu muhungu rero ageze muri Poland ubuzima bwaramukubise, kuko urumva uzi ko ufite mu by'ukuri ntabwo yaraje kwiga, yaraje gushaka ubuzima mu Burayi. Aca ni muri urwo rwego nyine yaciye muri Poland, yiga igihe gitoya, urumva minerivare ntibyavamo, ashaka rero uburyo ki yacaho kugira ngo abone ibyangombwa. So ubu rero urumva ikintu turimo turakora, nk'uko Dami yabivuze, ntabwo twakagombye kumuvugaho, ariko twemeje kujya twereka abantu, tubereka abantu kuri, tukereka abantu impamvu ki bakora ibintu nk'ibi ngibi. Uyu muhungu nyuma yaho urumva muri Poland ntabwo bakiri impunzi, rwose ni ibintu bizwi. Urumva rero ntiyashoboraga kwidekarara muri Poland. Mugende murebe channel ye, wenda sinje hano kujya kuyamamaza, ariko wenda mwebwe murayizi. Yakoraga ibiganiro kera bitandukanye byo kwerekana Poland uko imeze, ibiganiro nyine bitandukanye n'ibyo akora ubu ngubu. Nyuma rero baje kumwegera Banahimana, baramubwira bati amakuru ufite. Yamwemereye kumugurira ibikoresho, amwemerera kumuha ngo na mirero kugira ngo atangire yongera agaruke kuri channel. Ari nabwo mwabonye yakoze ikiganiro cya mbere. Amaze kugikora, abantu bamwe baramwegereye n'abajene babanaga hariya, baramubwira bati muhungu we ko watojwe ugatorezwa muri kiriya gihugu, u Rwanda rukaba rwarakwigishije, umuryango wawe ukaba uri hariya, waje nta kibazo na kimwe ufite, aka kanya uhindutse gute? Umuhungu rero niba yarabirebye akavuga ati ibi bintu nkoze noneho ni amahano. Urumva kubera twa dufaranga nyine bari bamuhaye bamushutse n'ibici, yahise ahagarika ibiganiro ntiyongera. Ariko nyuma bamugarukaho baravuga bati twacecetse. Noneho nibwo yababwiye ati rero hano bamereye nabi, murumva abasore twazanye ibici n'ibici, bakora uko bashoboye, bamukurayo agera mu Bufaransa. Ubu ari mu Bufaransa niho ari. Biriya rero byose arimo arakora ni ukumufasha kugira ngo we bamubwira ko ari bwo buryo bwo kumufasha kugira ngo abashe kubona impapuro hariya. So rero natwe kuba tumuvugaho, ubu aragenda avuga ati do mureba, ati ba bagabo batangiye kumvugaho, ati ubu barampiga, ati ibintu bimeze gutya na gutya. Urumva bya bindi gusabye Imana yavuze ngo turabavugizi ba leta,
umuntu uvugira igihugu cye n'uburenganzira wese ko avugira FDI cyangwa avugira FDR n'uburenganzira bw'umuntu kuvugira igihugu cye. Niba turi abavugizi ba leta we n'umuvugizi wandi ko yirirwa kuri cano avuga umunsi n'amanywa. So rero uyu mupeti nta kindi n'icyo ngicyo wenda aragira byinshi nanone yongeraho, ariko nta kindi kintu special. Ni umwana uri gushaka attention mu buryo bwo kugira ngo abone views no kugira ngo abashe kuba yabona impapuro avuga ko ngo igihugu cy'u Rwanda kirimo kiramuhiga, arebe ko yabona amaramuko nta bindi. Kandi kenshi byagiye bigaragara ko abangaba babikora iyo bageze muri bino bihugu, iyo amaze kubona impapuro ntibongera kumubona, ugasanga rero ibigarasha buri gihe bihora byitotomba bivuga bati tumara kubafasha twarabamenye, mwarangiza kubona impapuro mugaceceka mukaducika mukagenda. Uyu muhungu rero ntibizabatangaza nawe namara kubona udupapuro akabikora, ariko agombe yibuke ibyo yavuze kuri za YouTube ko bidasibangana, birahari amavideo aba ahari. Ubwo icyo gihe nawe azagaruka noneho wenda bisabira imbabazi igihugu n'umubyeyi. Ndizera ko hari na benshi bagiye baha imbabazi batari we nkanswe, ariko icyambere cyo namugira inama, ndabizi ko kino kiganiro azacyumva, nagira amakenga mu byo avuga no mu bikorwa byarimo arakora muri iyi minsi, kuko mu bihe bizaza niko ahantu usanga urimo uragwa mu byaha, kuko uyu aracyari umuhungu mutoya, ari mu Bufaransa, aho tumaze kuvuga abantu barimo baratabwa muri yombi cyangwa barimo baritaba inkiko kubera guhakana jenoside. Aba rero bazamukoresha ashiduke n'ubundi yakoze iryo kosa cyangwa yakoze icyo cyaha, yisange mu nkiko, ashobora no kwisanga no mu gihugu cy'u Rwanda. Urakoze muhungu. Urakoze bwana Jide, wowe hari icyo wongeraho? Oya, niyirire pizza, yirire spaghetti, kuko muri ayo mafaranga milero urumva nta kindi kintu yabikoramo. Ikindi kandi bamubwira ibyo agomba kuvuga, akajya agahuragura aho ngaho kuri iyo cano ye. Hanyuma ibyo kuba yagira ukundi yitwa nta bihari, ntabyo. Gusa uyu muntu ngira ngo afite benshi biganye mu Rwanda bagiye batanga ubuhamya, afite uwo bavukana w'impanga ye wumiwe, wayoboye icyo umubrother we yabaye. Ubundi niyibere hariya mu Bufaransa, yirire nyine izo za pizza na spaghetti, hanyuma agere basakuza. Nta kindi najya kumuvugaho. Nibyo. Ayo nguko, reka rero munyemerere tugane ku musozo w'iki kiganiro cyacu cya none, ariko kandi mbwire namwe mwari mudukurikiye ko mushobora kuduha ibitekerezo byanyu cyangwa se inyunganizi muciye aho hasi muri comments. Ni ikiganiro umusanzu kuri RCA News, Rwanda Nordic TV, Igicaniro TV ndetse na Damien Nkaka channel. Reka mbashimire mwese mwafashije gusesengura izi ngingo tugarutseho. Bwana Jide Ruhashya, wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu. Wakoze cyane muhumuza kudutumira, kandi abavandimwe dufatanyije iki kiganiro nabo mbashimire. Nshimire rero abazadukurikira mwese, murakoze. Muhumuza, ariko utaradusezerera Jide, biravugwa ko ngo warateruye Marara ukanaga hanze y'umuryango ngo mu gihe yaraje aje gusenga. Marara ntabwo ari umukristo. Marara nta kintu gihuza abanyarwanda ashobora kwitaba. Marara yumvishe abanyarwanda 3, 4, 5 bateraniye ahantu hamwe, ntabwo yahakana. Niba hari aho yaba yarageze azabitwereke, ibyo ntabwo bijya bibaho. Urumva nta kintu rwose kijya kimuhuza. So mu by'ukuri ntabwo icyo kintu cyabayeho. Yavuze ko ari ku muryango rwose ari we wateruraga ukanaga hanze ngo biriya bintu byabereye London. Ubwo Apotre Mignone yari yaje mu Bwongereza na Israel. Umva, iyo wagiye kuri social media, iyo uri kuri social media, icyo waba uyihakoraho cyose, nguko ujyaho ufite channel Igicaniro TV, ukagira icyo uyivuga, cyane cyane nyine ko uvuga ibitandukanye n'ibyo yemera cyangwa se n'ibyo afeza sambara yo kwemera, kuko ukura arakuze. Agomba rero kumenya ngo uyu muntu yari ahari se, uyu muntu ntaba aruhari, uyu muntu byari bimeze bite, kugira gusa ngo abone inkuru akugarukeho. Urumva, kuko eske mu nkuru yatanze ikintu kirimo tangible ni iki, ikintu gifatika kugira ngo akunda mvuge ni iki? Nta na kimwe. Urumva,
ni ukumvuga akajya mu miryango akavuga akagira gute nta kintu na kimwe ibyira bintu bishobora kumarira ababyumva urabyumva hariya hantu ntabwo ni mu mujyi wa London ntabwo ariho mba sibyo bivuga rero ko ntakora muri iriya hoteli ntabwo nkora muri iriya hoteli naba mpuriye na sekirite y'iriya hoteli biriya bintu bavuga ko byabereye muri Intercontinental ni hoteli ni shene nini bafite amafaranga bafite uko bashobora ntabwo bakeneye rwose ubufasha bwanjye ngo njye kugira ibyo mpakora ariko kugira gusa ngo yumvikanishe ikintu agomba kunzanamo bitewe n'uwamubwiye iki n'iki bitewe n'ushaka kuganisha inkuru aho ngaho hanyuma akavuga ikintu nka kiriya ukibaza uti se wayi urabyumva akavuga ko abanyarwanda baterana bangana uriya mubare twabonye uhagarariye igihugu cy'u Rwanda muri icyo gihugu akahaboneka ikibazo kibirimo ni ikihe ikibazo cyaba kibirimo ni ikihe koko ahabonetsemo burya mu nshingano afite se abwo aje mukagira n'Imana agakizwa byaba ari byiza cyane oya inuza inshingano baba bafite mu nshingano abanyarwanda bari hamwe barenga 500 600 kuki koko uhagarara igihugu cy'u Rwanda atajyamo agatanga ubutumwa ubwo aribwo bwose kuko ugeze Imana ubaboneye hamwe noneho mu gikorwa nka kiriya kirimo kuvuga ubutumwa kirimo nawe ukoherezamo ubutumwa bwawe bujyanye n'amateka y'igihugu cyacu bujyanye no kongera kubabwira mesaje nziza zihari ariko utari kubona opportunité yindi kuko kongera kubabona gutyo se ni ryari ni hehe none ugize amahirwe bateraniye hamwe ucishijemo ingorane ni iyihe ikibazo jide nanone ambasaderi usibye n'umwanya we bwite userukira perezida wa repubulika mu Bwongereza cyangwa se mu bindi bihugu byose nawe ni umuntu ashobora kujya muri iyo misa ashobora no kujya muri icyo giterane nta kibazo kirimo nta kibazo kirimo nagira ngo tubwire uko byagenze asante mumu ayo nguko ubwo rero reka mbashimire mwese Gatete wakoze cyane na Bwana Damien Nkakabo ikiganiro cyacu tugisoreje nawe utaha murakoze rwose asante sana mumu